Mire Karinda ejo muri nabonye Ewana uri umuvugizi w'afana ba Peri wabivuze mu buryo bwa official Aperi yabonye undi muvugizi iminsi yawe uretse gato mwentroduise yitwa Frank Jangwani iminsi yawe yo ku muvugizi wa Peri irabaze irabarirwa ku ntoki ari kuriya birasa nkaho we ashobora kuzaba umuvugizi wa Aperi wo ka umuvugizi w'abafana nk'ibisanzwe aje nabikunda no kuri dara mu gene yagiye kuri Fine FM ejo bundi numukunzi wa Aperi Jangwani naganiraga no muri Aperi akavuga bati nyamara dufite ikibazo gikomeye twabuze umuntu wahangana na Robin head to head avugira equipe agatsinda ngabo Robin buranga nubwo rayi datsinda muri iminsi ariko ngabo Robin nyina rakuzonga yatsinza ashobora kwivugiraho nk'ibimweru bibiri kabisa eko no kuri nawo afite ubwenge nyine mu kuvuga mu kuganira Rayon Sports arayizi ni umunyamakuru ni muto d'abord kugana sport na complex ugomba kwita let's go Inshuti za Lorenzo Mfomba ikaze kuri chaîne yanyu chaîne y'abanyarwanda chaîne y'abakunzi ba ruhago chaîne y'abakunzi b'imikino abakunzi ba Rayon Sports abakunzi ba Kiyovu by the way ndabanza nihanganishe abakunzi ba Kiyovu Sports ku munsi wejo nibwo bagize ibyago bapfusha wahoze ari president wabo umugabo rwose ukuze wafashe byinshi ikipe ya Kiyovu Sports twe nk'aba sportifs twamwitaga muze kaburimbo yahoze nyine yobora ekipe ya Kiyovu Sports yitabye imana ku munsi wejo akaba rero muze kaburimbo yarazize uburwayi yitabye imana ku myaka 80 imana iri mutuza heza imuri rukwe dashira navuganye na Minani Hemeda ambwira ibigwi byamuranza ambwira ko ari umuntu kuva yavuka kuva mu buto bwe yakundaga Kiyovu Sports n'igihe atari umuyobozi mukuru yabaga ari muri komite mu bungiriza ubwo rero tumwihanganishe n'umuryango w'abasportifu muri rusange kubera nyine kubura uyu mu sportif witwa muze kaburimbo François twizere ko rero abayovu bakomera kandi bakabicamo yego mbazaniye amakuru muri ekipe ya APRFC amakuru akomeye cyane umutoza uzatoza APRFC mufiteho amakuru murabizi neza cyane ko Thierry Froger n'abamwungiriza Karim Kuda ndetse n'abandi harabagomba kugenda no mu bungiriza bo hasi ekipe ya APRFC iraza gutozwa nande dufite amakuru pe mfite amakuru operation yose uraza kumenya kubyumunya Espagne uzatoza ekipe ya APRFC zitaha trust me numutoza ekipe yarutse kujyana muri Champions League yageze mu matsinda yayo donc numutoza ukomeye kabisa numutoza akoze ibintu muri Afrika bimugira nyine numutoza uri kuri calibre yo gutoza ekipe yitwa APR Football Club numutoza ukomeye cyane ndaza kwandika kumwe n'abantu bo muri APRFC hano muri kiganiro muraza kumva icyo babitekerezaho ndetse tunasubire kuri sezo yabo na celebration z'igikombe uburyo zagenze se ubundi celebration zararangiye igikombe mwamaze kucyakira neza cyane turaza kubiganiraho Rayon Sports iri Nyanza yibutare iri Nyanza uyu munsi umwiherero watangiye bakoze sport ariko n'abanyamakuru ya Kasamutwe ntarinzi hari ibintu maze iminsi babwira ariko hari byo namenye uyu munsi byasaga nkaho uwitwa Jean Fidèle n'ubundi ko byagenda kose abamuvana muri Rayon Sports bamurusha imbaraga baraza kumuvanamo ariko Skoro uruganda rwa Skoro rwitambitse Jean Fidèle aragenda murasigana ekipe yanyu natwe turagenda hey ndakubwiza ukuri birakomeye nicyo kintu Jean Fidèle afite hari Nyanza arimo gusunikira habareyo aravuga ngo mwandwanya mutandwanya Skoro iranyemera inyemeraho accountability abayobozi ba Skoro babaye clear Jean Fidèle aramutse avuye muri Rayon Sports abazayiyobora bazimenye ati kandi naramukagumyemo izo miliyoni 400 za investment abashaka gufata Rayon Sports barimo kuzana ngo nk'umwitangirizwa wo gutangiza berekana ko amafaranga ahari ayo mafaranga arahari abakinnyi bose Rayon Sports zifuza umutoza Rayon Sports zifuza ibyizifuza byose nka Skoro tuzabikora ibintu birakomeye ino operation ya Kasamutwe ndaza kugenda nkubwira gake gake ibintu bimeze neza cyane ntabwo ibintu bitinda reka mere nyine muri ekipe ya Rayon Sports umwerero nyine watangiye ku munsi wejo ejo nibwo abantu bagiye Nyanza ariko ntabwo bagatangiye kuganira barayeyo birumvikana murabizi neza cyane ko akarere ka Nyanza gasanzwe gafitanye imikoranire n'ikipe ya Rayon Sports nk'ikipe ivuka hariya hari amafaranga arenga miliyoni 100 akarere ka Nyanza gatanga
mu bufatanye bikorwa nyine bw'ikitwa Royal Nyanza. Nyanza rero niho Jean Fidèle yahisemo ko ajyana abayobozi ba Rayon Sports bayoboranye ndetse n'abayobozi b'amafan club hariya kugira ngo basasinzwe barebe ko sezo yagenze bitaragenze neza ibyagenze neza ubundi bafata ingamba ndetse arebe neza ko afite na support yabo niba mu matora mu kwezi kwa 10 bazamusupportinga. Skoro rero irabizi neza cyane ko ayo matora azaza ari ubundi Rayon Sports iri gukina. Skoro iyo Rayon Sports itameze neza na Skoro nticuruza. Ntago imeze neza. Nibyo ntago imeze neza. Anze mwe kuri Fanta. Iyo Skoro itameze neza, doko iyo Rayon Sports itameze neza na Skoro ntimeze neza. Abare banywa Skoro cyane. Ariko ntabwo bayinywa iyo batsinzwe baba mu rugo. Ntabwo Skoro no yemere kwihanganira kuguma muri Rayon Sports ngo imarinde imyaka ive kuri 5 igere ku myaka 6 7 8 9 10 Rayon Sports dashobora gutwara igikombe cya championnat. Baravuga ngo rero homba homboka. Ntabwo twava muri Rayon Sports gutyo gusa twazabyicuza kwera ko Rayon Sports ni ikipe icuruza mu byukuri mu buryo bwo kwamamaza ni ikipe nini cyane ni brand ya kasamutwe ni brand ya mbere ikomeye cyane muri sport y'u Rwanda. Baravuga ngo rero hashoboka ibintu bibiri. Jean Fidèle n'uwacu araguma muri ikipe niba tuzakomezanya na Rayon Sports kandi nagumamo tuzamuha byose tuzakora ibishoboka byose. Rayon Sports yonyine ibe ikipe ikomeye y'ibikombe. Skoro mu bintu iteganya irateganya ko ikintu cyitwa payroll guhemba igomba kugifata mu biganza byayo ku buryo Rayon Sports amafaranga yinjira ku kibuga ava mu mafutanye ibikorwa abandi baba zira za Chop Life rimaba zagumana Canal Plus abambi Rayon Sports nka kwesa zira miliyoni 80% zawo batanga kuri saison n'abandi benshi bashobora kuboneka amafaranga bazinjiza muri Rayon Sports ha payroll izabirimo urumva na faranga gura abakinnyi n'irindi iterambere ni no gushora mu yindi mishinga. Skoro rero iravuga ngo kugira ngo Rayon Sports igire stabilite twe tuzajya duhemba abakinnyi salary ya buri kwezi. All right. Skoro itekereza ko icyo kintu ni igikora. Umukinnyi uhenze muri Rayon Sports azaba hembwa hagati y'ibihumbi 2500 by'amadolari na 3500. 2500 3500. Ni hagati ya miliyoni 6 na miliyoni 4 ni gutyo yibara. Abo bakinnyi ntibagomba kurenga batatu bahembwa ayo mafaranga nibura aho hejuru kuri pick. Abandi bakinnyi n'ubundi bazaba bari muri miliyoni imwe n'igice 1800 gutyo. Iyo payroll ukongera n'abakozi ba Rayon Sports bahembwa abangabo Robin banamenye Patrick iyo payroll ekipe donc uruganda rwa Skoro ruzayibyimba ya amafaranga yo kuri stade kwishyuza ku kibuga nyine stade amahoro murabizi ko nizakoreshwa sezitaha kuva no kwa nazinjira kuri Rayon Day hakazamo amafaranga ajyanye abo ma company ndetse n'imisanzu yo mu fan club. Aya mafaranga ntazigera akorwa mu kitwa salaire ayo ni amafaranga azajya gura abakinnyi na amafaranga azajya atangwa mu kongera amasezerano abakinnyi na amafaranga azajya akoreshwa ma prime na amafaranga nyina azajya baraho ngo kuburyo Rayon Sports azajya kugira ikibazo cy'ubukungu na rimwe. Iyo niyo proje y'uruganda rwa Skoro bamubwije ukuri banakoze umwiherero uyu munsi bambaye imyambaro ya Skoro mu birango bya Skoro 100% bill yose coverage y'ikintu cyose kizabera hariya ni ku ikofi ya Skoro hanyuma venue aho ari gukorera hishyuwe n'akarere ka Nyanza ariko bizakonsomwa byose kandi abantu bose bitabiriye uriya mwiherero bazahabwa amafaranga per diem insimbura umugizi bazahabwa amafaranga bose kubera ko bose bagomba gutera gatoki hejuru bakemera ko bazasupportinga Jean Fidèle mu matora. Icyo nicyo bita politika y'umupira, icyo nicyo bita lobbying, icyo nicyo bita amatora. Barumva ngo lobbying ngo ku lobbying batazi nicyo bisobanuye, icyo nicyo bita lobbying. Muri kumwe nanjye cyangwa ntimuri kumwe nanjye, turi kumwe nawe. Niki kigaragaza ko muzantora twishimira imishinga yawe ibintu bimeze neza. Ubu rero ikiganiro wenda nzongera gukora nzaba namenye uruhande rurwanya Jean Fidèle sino kumurwanya donc
rushaka gufata ubuyobozi bwa Rayon Sports kubukura mu biganza bya Jean Fidèle bushaka kuvugurura Rayon Sports ikongereka ekipe ikomeye nanone nkene kumenya abo noneho strategy zindi baraza kugira eh ntabwo fani krebe zose zagiye ari zitagiye yo zigumuye ariko izagiye yo icyo bita brainwashing icyo bita kugukuramo ko nkundo bari ikintu nyine kumuntu utaragiye umwirira arimo gutekereza aratekereza ngo sezishize ekipe ya Rayon Sports yatwaye igikombe cy'amahoro ibi ya gatatu muri championnat ikintu mikino nyafrika yari ma wari umwaka wa gatatu kuri manda ya Jean Fidèle ku mwaka wa kane Rayon Sports yasubiye inyuma Rayon Sports yabuze igikombe cy'amahoro ibi ya gatatu Rayon Sports yabuze championnat ibi ya kabiri ntizasohoka urumva deja umuntu uri hanze utari haramwerero arabizi neza ko Rayon Sports yasubiye inyuma muri mwaka w'imikino ndetse ntandi kizere doko ntayimenyetso bigaragaza ko izabikomeye kurushaho sezita ariko umuntu uri mu mwiherero we baramuha umushinga bakamubwira ngo Rayon Sports izabikomeye cyane uko tigeze ubona mu myaka 10 ishize kubera a b c d e f g h all right ikiro nicyo bita lobbying ntumbaze ngo mpagaze nge nawo mpagaze kuko nimenya strategy z'abantu batari ku ruhande rwa Jean Fidèle ejo nzaza nkora ikiganiro hano mbikubwire nge nta hantu namwe mpagaze kabisa na ruhande mpagazeho ngibyo biri kubera inyanza ndaza kubigarukaho mu kanya reka manze ninjire muri APRFC ekipe ya APRFC iri mu biganiro n'umutoza ukomeye APRFC iri mushinga myinshi mwabonye ko aronshinze application nayibonye by the way maze iminsi nkoresha naye maze nk'imyaka nk'ibiri nkoresha tele nk'umwaka n'igice nkoresha iPhone ariko ejo bune naje gusubira kuri Samsung kugira ngo ndebe ibigezweho muri Samsung murabona ko ndimo gukoresha Samsung ngikoresha iPhone niba app itari yakabaye app mu buryo bufatika iyi app ari bayimbwiye ariko ngiye kuri Apple Store ndayibura ariko aho ngiye kuri Android nahise nyibona kabisa na application ya Apple nziza cyane iryoshye kabisa murayibona umurava n'insinzi murayibona ngiye ndayifite muri telefone ujya kuri Google Play Store ukayidownloadinga ariko hari umuntu wambwiye ko no kuri Apple Store ubu ngo bihari wamara kuyidownloadinga ukora sign in ukoramo account nukwinjizamo nimero ya telefone ugakoramo password ukazajya winjiramo murayibona ko harimo kumbaza password na application nziza cyane ifite ewanu uburyo bwinshi bwo kwikoresha hariho amakuru amaritikiri yandikwa kuri web ya APRFC harimo resulta za APRFC harimo highlights match highlights hagenewe gushyira video n'ama live streaming hariho ibyo bita fan chat haba fana bashobora kuganira bakajya impaka kabisa n'iterambere ringiri ibi bintu ni APRFC ibikoze bwa mbere hano mu Rwanda urimo kwibona ntago kigaragara murayibona noneho ko gutya urajyamo ga signing in ukayibona kuri ukaba kwinjiramo nabikunze nayikunze n'iterambere ni development APRFC koze mu byukuri abafana bagomba kugira aho baganirira aho basanga content ijyanye na equipe nzabyishimira cyane kurushaho by the way nay rate nzera yihaye amanota 8/10 10 kubera ko nyine iroroshye kwikoresha nyine iri friendly iri simple iroroshye kabisa nabikunze iri niterambere ibintu bimeze neza and then APR murabizi ko se zirangira equipe ya APRFC yahise itandukana n'umutoza chairman yarabitangaje yahise itandukana n'umutoza witwa Thierry Froger bivusobanuye ko mu buryo budasubirwaho APRFC mu kwitegura Sekafa ikitegura ndetse n'imikino ya CAF Champions League APR ikeneye umutoza irimo arashaka umutoza byaratangiye uyu mutoza rero ninde bere ko muvuga ndabanza nakire uwo bita Emile Kalinda Emile ageze intebe hano abantu bakubone kuri Lorenzo Yemfo nabwo aruherutse twajyaga tuganira tugahuza ibiganiro haba kuri Radio Rwanda haba kuri Lorenzo Yemfo fata mikoro rwose abanyarwanda bakumve yicane urakoze cyane rwose okay nuko urakoze cyane Lorenzo Yemfo iyi ni nani YouTube nzima y'abanyamugikwanza y'abatawuneri ko nawe uri umunyamugi cyane epuye ikabivuga umupira
ikagira na sondage zigenda zikagera hano kure nubwo ziba zitatanga 100% kenshi muri 95% bakomojeho nuko ndabyemera kandi nkanabyo baha. That's why isayo somagara abari mu mvura naba ndi niyo naba ndi mu simunda kurwara isayo somagara ho wambona kugira ngo kugana nawe ni ibintu by'agaciro cyane kandi ya biri motivated kandi ari benshi banabigiramo inyungu zo kumenya actualities zigezweho. Yego. Uyu muvandimwe witwa Emile Karinda ndamukunda cyane kubera ko ni umusirimu cyane pe n'umunyamugi n'umuntu utagira ibintu nyine bya asobanukiye na industry y'umupira kubera ko mbora mibigisha mvuga ngo abakunzi ba ruhago mujye musobanuka mube abasirimu mu mutwe. Emile Karinda ni umuntu uzikumva nyine opinion z'abanyamakuru akumva opinion z'abafana akumva ko ibinatekereza bitandukanye n'ibyo ndi yatekereza ari flexible mu mutwe nyina teye imbere. Merci beaucoup. Hano kena bafana nyine nirwa mpugura hano kuri Lorenzo Mvo ugerana nyaboneka ibitekerezo by'umunyamakuru ibitekerezo by'umufana mugenzi wawe nibye. Na ufite ibyawe. Ntabwo ukeneye guhangana nawe icyo ukeneye nawe tanga ibyawe. Ndakubwiye Lorenzo urakoze cyane. Urabona nkanje bo ndumvugize abafana ba Pere ku rwego rw'igihugu d'abord. Yego. Ikintu cya kabiri guturuka muri 2012 nkaba ngeze uyu munsi. Uvuga ijambo umuntu ashaka kureinterpreta kwe kandi aramutse cyangwa nka ibyo yavuga byaba ari ibindi birenze n'ibyo yavuga. Yeah, yeah, exactly. Urumva ubwira miliyoni ari aba adversaire ari nabacu ariko ikigwa cyukuba cyane kusanga nabo muhuriye muri industry. Nacyo nagufasha dudo amuhuriye mu ikipe mu kundi ikipe kimwe ibyo muhuriramo n'ibyishimo ko mujya kuzana recruitment mari yabayeho. Yeah. Ariko ko wagize ayo mahirwe ugato sinigeze ashyirwaho naratowe natowe n'abakunzi ba APR mu rwego mw'umugi waratowe biro official official sinigeze ashyirwaho undi wese waba uri muri APR yabarashyizweho ariko gena naratowe n'abafana. Bon bien sûr yumaze yenda gutinda rugero ugasangira kumva ati wumvise ijambo Emile yavuze mu magambo yose yavuze akakuramwe akantu kamwe nawe umunyamakuru ujya kumva ibintu bavuze byose masaha 3 niba babaguye nka 45 minutes ugasanga ati wumvise ibyo Lorenzo yatuvuzeho kandi réellement atama banze gukurikira ikiganiro depuis au début. Yeah. Jusqu'à la fin cyo nicyo asha warugambiye kuvuga iki wakora interpretation mu bya tetereza aho ngenda shimana ko imana bifashijemo nkaba nyibirimo buriya muri 2010 mu banyamakuru sport umuntu amenye mbere ya Regis buriya Regis Muramira umva muri 2010 mu kwezi kwa gatatu ngo twakinye na Mazembe Champions League dukinye Champions League naraye kwa Regis mataha mvayo saa 8 z'ijoro buriya hari ikintu yagiraga ngiye bon nize computer science engineering bon nabonaga sinari nabo mvugize wa pe ndumufana nk'abandi bose basanzwe ariko ari cyo ngomba gukontribute kugira ngo ekipi yacu dutsindire Mazembe Kigali man naraye kwa Regis we yagiraga hari DVD relatable kumwe wakuraga filme kuri nani kuri DV nani kuri ga cassette ukaba wayirwritinga kuyindi CD warufite ikintu so ibyo nibyo twareye dukora kugira ngo mbone match za Mazembe zose nyishyira umuyobozi ayi umutoza kwabazo abazunguriye batandukanye birabura umuzungu agomba kumenya niba ikipe bagiye gukina nayo ariko akavuga ati iyo kipe sindayibona ikintu kina gute niho muhereza amase tukambwira ati aba bakinyi baracyarimo aba barimo reba imikino yabo kuko twatsindiye Mazembe hano urumva Regis yafanaga mukura nandwa ari umufana apera ariko kubera patriotisme no kuvuga ko n'ikipe ihagarariye u Rwanda naho kamwanya nako avuga ngo sinzajya kwishimira Kamalondo ikipe iri gukinira ku mahoro bro uwo munsi twujuje stade amahoro nko kuri atubonye hari hirya iba plan iyo CDA yigera ku mutoza ya Eric de Pasque na Eric Nshimiyimana wari umwungirije bareba match rwo ngabo yaje kudutsindira igitego n'ubu ngabo akakiri akamana muri APR ngabo Albert n'ubu n'umutoza no aho yabahose muri APR n'umwapr n'uwatse kubera ibyishimo ndo uyu munsi urabizi Mazembe ari kwitwa Champions League so ibyo bintu rero nkubwira ngo niba Regis tumaranye imyaka 14 tubana hari byiza twakoranye hari ni Diego ariko nakurusha ndakorana nawe n'ukubwira rero abanyamakuru ko twaje dukunda ukunda APR ukafite na source uvuga ati nge I remember I've done something about my team kujya ngo tujye kuri resulta n'ubu turabikora ariko asanga yende ibyo yagerageje gukora ntibyaciyemo ariko ushaka kuvuga ngo n'umutoza ejo bundi Ben Musa ajya kugenda tujya gukinana na Rosport abona ko adira amaze kudutsinda yego bro buri imana bamfashije kumenya indimi kumenya igifaransa n'icyongereza bituma ubwira umuntu ukamuha idea up to him kugira ngo ayikurikirane cyangwa yumva agaciro kayo cyangwa ahihe n'agaciro naramubwiye ati mu bantu ujya gutinya muri Rosport genda wongerure match umuntu utwaye Mable akiri wacu bitego yatsindaga no muri Rosport mwari utinya n'uza kudutsinda yaragiye amuhereza nzotanga ni n'ubusubira muri match nyuma uzasanga nzotanga atarigeze akina umupira akina Mable
Wow. Murwanda niwe muntu wenyine uzi kumenya bararitse do wa mpira batera wa kufura cyangwa corner Aimable mu Rwanda n'umurusha no kumukino wa nyuma kumukino bakinye n'iske yarubanzirizo wa nyuma yaratsinze utamwize rero nago apfa kubimenya nuko rero twatsinze match ya Rosport Ben Musarambwe ati Emile vraiment te kuba turushaka urumva cyo bari turi imbere rero ituri imbere kandi asigaye imikino bita imikino tatatu tugomba kuba abambere kirya gikombe cyaradushimishije ndibuka nagiye muri one for the road mageze president wa president wa gicumbi twa legend legend boss ah ntago mwibuka umwe muri ubu ngubu ukubukire yitwa ntago nibuka izina rye kandi amukubira numu boss mumutwe numu boss engineer yitwa engineer numwe engineer ndamuzi twaziranye ariko izina rye yavuga ati mil byishimo birahendaka ngukore byishimo yanguriye yanguriye Remy Martin yisanya na Regis nambwira ni mushaka mu filme mushyira kuri ndishimye yisanya na Regis muramira muramira no twayisinye muri one for the road ariko icyo gihe rero kambwira inkombwa burya inshuti 14 aho barabanye mu burya muri fantasy n'andi hose n'abandi bose tubahanga ewa ikintu wakora yitwa engineer Désiré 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 uri hano mu bose kandi akureba akavuga ati ukuntu mbona wishimye ribakumera kantu icupa rya Remy Martin sanakubwira igiciro cyayo muri one for the road kuntu rigura ariko nyine yadushimishije so n'ubu ngubu ibyishimo fite nuko muri Afrika idukikije n'amwe ufite wasohokera ari Nairobi hari umuzuri Zanzibar no mama France wiro sina sura ko ibyumweru binahiriye iramagije na kintu nsize mu hari Kampala munyonyo hari na kintu kizima kibayo kabisa so umuzuri ndakubwira ngo mu Mombasa naho nago ajya ahantu haryoshye ubu muri Afrika none ni Kigali ubu ngo diaspora kuzi Kigali niho abantu baryohewe n'umujyi wa Kigali kuko n'ucyo n'ufite icyo wabona naho bundwe turacyari muri Joy Emile Kalinda ejo muni nabonye ewana uri umuvugizi w'abafana ba Peri wabivuze mu buryo bwa official Aperi yabonye undi muvugizi iminsi yawe uretse gato mwentroduise yitwa Frank Jangwani iminsi yawe yo ku muvugizi wa Aperi irabaze irabarirwa kunoke ari kuriya birasa nkaho we ashobora kuzaba umuvugizi wa Aperi wo ka umuvugizi w'abafana nk'ibisanzwe aje nabikunda no kuri dara mu gene yagiye kuri Fine FM ejo bundi numukunzi wa Aperi Jangwani nagaragara no muri Aperi akavuga bati nyamara dufite ikibazo gikomeye kwabuza umuntu wahangana na Robin head to head avugira equipe agatsinda ngabo Robin buranga nubwo rero idatsinda muri iyi minsi ariko ngabo Robin nyina arakuzonga yatsinza ashaka kwivugiraho nk'ibyumweru bibiri kabisa iko no kuri nawo afite ubwenge nyine mu kuvuga mu kuganira Rayon Sports arayizi ni umunyamakuru ni muto kugana sport na complex ugomba kwita Jangwani nko kubivugana n'umwana kubirindura Jangwani narakubirindu yabirinduye Tony sakare yakumbirindura amakuru ubwo nyine Tony hagati yawe na Tony umwe aramubise reka ngubwize kuri bro namenye amakuru ko nakubwije chairman wa Aperi se ntabwo arazi uburyo azikuvugira Aperi yego akimara kubona ikiganiro akore kuri Fine FM chairman wa Aperi ngo aramuhamagara avuga ati wowe batayari se ziratangira umuvugizi reka ngubwire chairman yagiforwardinze Arthur turi kumwe twari tuvuye muri TV1 atabuhe Arthur Iyi position yawe kuvugira ko ukunda Aperi ndayikunda cyane ikindi kandi uzikwivuga neza reka nkubwire abafana ba Aperi reka nkubwire ikintu kimwe cyose ako gahinduza gakira kweli reka nkubwire ikintu kimwe iyi mana ifunza ngaha iyo no muryango ufunza no ufunguka ngaha je te dis la vérité que Emile na ewana nezo mugito no amushyizeho uzambona toujours kandi uzambona mu indi site muri Pierre na Aperi no ndi Aperi mo frère nyangubwiye ngo ni ibintu bya 2012 bame muri 2012 kugira tujye muri 2024 uhangana n'ibibazo ukumva ngo Emile yavuze yo ba Rwanda rwose ruhagaze ariko ejo kajya gusanga Emile agarutse amaraso agira abantu bakeya so kana
nokuvuga ngo sinigeze niyamamaza sinigeze njya kubisabira cyangwa umanye n'igikundiro n'abafana ba Pele bakubanye mu bushobozi Pele ndayikunda aho nzaba ndi hose nzaba ndi Pele uzambuza gusa kujya muri stade niyo mbabaza ariko azirongaza ujya muri stade oya azirongaza ugaragara wicaye inyuma y'abafana ejo bundi kuri celebration z'igikombe nabonye ahantu par coincidence kirya gikombe cyaje mvuye muri shot call cyaje nyuma bamaze kugifata ranze barimo aragiye abayobozi warahenga inyuma mu bitugu bya écoute moi bien it was by coincidence ariko ya niyo yo place nica bera rutwe tubyita gucinya inkoro reka mbwire bro na ucinya inkoro kwegera abayobozi cyane abyita gucinya inkoro navuye kure mane imyaka 10 itazira utazira mu buyobozi reka mbaze kwaize covid imyaka 2 urabizi ko stadi yajyagamwo abantu 10 gusa abantu bake cyane abandi ba stadi yari abayobozi n'abayasaba burya muri covid na rwa rwemere no kujya kumana ariko arije wumvaga emira kuri radio ubyumanze meze niba vugaye n'umuyobozi mu gitondo kujuta mubona ngo musuhuze yakubwiye 1000 gahundi meze gutya umenye ko depuis 2012 abafana bacitse ku kibuga abasigiye kuri APR ni mbarwa nabo bazaga kuri Macho Sport ya ariko uzabanze wabaze icyo ya politique kanyarwanda yes uzabanze wabaze bakunze izina APR bakunze nubwo ngo uramutsuje umuntu tukatsindwa nk'imyaka 3 bwa konya gasubirayo warabibonye ejo bundi tubaze gutsindwa mu gikombe tuvuye mu gikombe kinwari dutsindwa na police ni twitaye ko umu arbitre ari watwibye kumva gusa ko tukibuze niriya stade ari plein kuri bahise bacika integererande me no baza ku munsi wa gasogi dutsi dukuyemo nanone mu gikombe cy'amahoro bavuga ati uyu mutoza ntazatugeze ariko Renman ni yamaranga mutima buri muntu ariko ikipe n'ugomba kwitererana muri ya situation iri mu faho ugomba kugaragara so wibaze rero depuis 2012 cyereka ndi mu mahanga depuis 2012 kabugeza 2024 ikipe tayivaho sinzi ikintu cyashimishije cyapera hanyuma rero kanze umubwira umutoza rero toza nkuza niyo ikipe ya APR aya makuru ngiye kuguha na makuru nakwiye mu bitangaza makuru ayo na yawe reference y'umunyamakuru witwa Mickey Junior numunyegana yego hagira reference igitangaza makuru kitwa Swift Sports cyo muri Uganda n'ikindi gitangaza makuru cyo muri Mauritania ndaza nacyo kurebamo kiravuga baravuga bose ku mutoza witwa Artiz Lopez numutoza umunya Espagne how old is afite imyaka ingahe Artiz Lopez afite imyaka 43 ari mu myaka myiza yo gutoza yakumva projet yacu cyane umutoza usa neza musore imbaraga yabaratoza muri Afrika ego nibyo ngiye kukubwira nibyo byari bizima n'icyumufara mukuzi wa PRC uyu mutoza equipe ya PRC iramwifuza cyane ariko imuhanganiye n'ikipe iyo mu gihugu cya Uganda yitwa Vipers oya iyo nago twahangana ariko nanjye uko mbizi APR iki gihe n'amafaranga arimo ntabwo APR yahanganira ntabwo ahanganira na Vipers umutoza keretse APR itamwifuza bivuze ngo niba APR imwifuza koko ngo yaraza muri APR n'ukuri yego injiniya afite amafaranga azi projet z'umupira ariko niba na injiniya uriya injiniya wa Uganda wa Vipers yaramwifujwe agomba kuba umutoza mwiza n'abakunzi ba APR rero turashaka ubundi ibyo twubwakiraho byose umutoza niwe wa mbere reka umbwire inkuru rero uyu munyamoritani y'imyaka 43 uyu nguyu yamaze gutandukana n'ikipe ya Nouadhibou yatozaga muri Mauritania niyo kipe ikomeye hariya muri Mauritania yamaze isezerano nangira avuze doko bumvikanye ko azatandukana sezo ikirangira bivuze ko agomba gushaka indi kipe atandukanye n'ikipe ya Nouadhibou ayihaye ibikombe bibiri bya shampiyona byikurikiranye nuko APR bigenza nayo ngo ni muzima muri uko kwihereza ibikombe bibiri bya shampiyona byikurikiranya Artiz Lopez yafashe Nouadhibou kwikarifia bwa mbere mu mateka yo muri CAF Champions League mu matsinda hamwe APR tageze uyu mutoza hagejeje Nouadhibou aho twifuza kugera mana yagejeje Nouadhibou aho APR ifuza kugera sokke na Mauritania ikipe yabimaze kuba hejuru sana parce que buri kane igomba kubirimo twakomeje ikipe ya Nouadhibou n'ubwa mbere yari igeze mu matsinda ya CAF Champions League uyu Lopez ngo akimara gutangaza ko azatandukana n'ikipe akimara kumvikana yahise atekerezwaho cyane n'amakipe yagaragaje ko amwifuza amakipe muri za Tunisia muri Espagne mu byiciro byo hasi muri Maroc ndetse n'ikipe ya PRFC yo mu Rwanda ibitse igikombe cya shampiyona uyu mugabo yatangiye gutoza muri 2017 nibwo yatangiye kariyeri yo gutoza n'ubara cyane na mutoya yatangiriye muri ekipe yo mu gihugu cya Espagne yitwa Reus Deportivo nibwo arakiva muri retirement kwa kwakinya umupira
yagiye gutoza ikipe yitwa Albacete irazwi muri Espagne mu kiciro cya kabiri hariyo bita Tenerife irazwi cyane hariya mu kiciro cya kabiri hariyo bita Sid Numancia nayo ntegeza kuyizi na makipe hariya iyo nakenye ndabizi kina na n'ikiciro cya mbere nibwo rero yagiye muri Nwadibu mu gihe gito gishize nk'umukinnyi uyu mutoza akiniye ekipe yitwa Reus Deportivo yanatoje bwa mera kimara gusezera atoza ekipe yitwa Sporting Guion yari kini Sporting Guion urayizi kina liga ndayizi rwose nyikina liga Sporting Guion cyase Guion yakine ekipe yitwa Celta Vigo yabaye Kerry Muniain cyane uyu munsi araza gukina ahubwo na yego izakine sho Celta Vigo yakine ekipe yitwa Club Sportif Cordoba akinira yitwa Castellón akinira yitwa UD Salamanca murayizi ingi umwaka ushize yarwaniraga na za Barcelona bahanganye muri za Copa del Rey hariyo bita Conquense hariyo bita Basconia niyo bita Guernica akinye muri Espagne gusa oya ntabwo akinye muri Espagne gusa agiye muri Romania no muri Chypre muri ekipe yitwa Rapid Bucharest niyo bita Doxa Koto Koto Kopias Rapid Bucharest ariko nako niyo muri nani niyo muri Sabia Serbie oya Rapid Bucharest Rapid Bucharest no muri Serbie ikina buriya ihangana na nani oya Serbie iri yo ariko i Rapid Bucharest mvuga niyo muri ekipe rero ya Vipers garuka inyuma gato Budapest sikanyaye capitale ya Romania si Budapest oya Romania ni Bucharest Budapest ni muri Hongrie ni muri Hongrie ya confusion ari mu gato ka geography twarabahanga cyane mu gato ale we akwirya ekipe ya Vipers ngo ya inayo yakaniye kuri mutoza birashaka kumusimbuza uwitwa Richard Waswa urumva irashaka kumusimbuza bita Richard Waswa watandukanye ni ikipe ariko APR FC ngo yiteguye kumugereka amafaranga menshi kubera ko ngo azanayifasha kwishakira abakinnyi muri Afurika y'Uburengerazuba n'Amajyaruguru cyane hariya muri la zone ya Mauritania ariko asigara abakinnyi beza cyane hariya n'ikipe ya Mauritania wabonye ko mu gikombe cya Afurika ari ikipe ikomeye cyane uyu mutozo uramuvuga aho iki rero cyane kubira cyane ibyifuzo by'abakunzi ba APR twese we need better than nkuko muvuze ibyo bigwiye byose niba arabaye muri Afurika fondation y'icyo APR yazamukira urabona nk'ubu ngubu forger aragiye ariko APR mubakize nje gikombe cya myaka 40 twaye uvuga ngo myaka 40 ya kariyera ari mutoza niba dufite umutoza warageze muri Champions League uzi filosofia ya Afrika ubone we dushaka naze ndabafite amaraso yo guhirwa kugira ngo waragiye mu matsinda deux fois ukarifiye ekipe kandi aribwo bwa mbere urumva yaje mbere imyaka ibiri yuko adira atangira gutoza yego so cyo kumbwira cyo kimwe niba twashoboye gufata umusaza Petrovic niba twashoboye guhemba adira nkuko ndi kumvuga niba twarabonye ni umusaza waje ejo bundi nyine ari forger ikibazo cy'amafaranga cyo kibazo muri APR ku mutoza turashaka umutoza nabari barimo bahembwa menshi ntabwo atoza amafaranga make kubatoza umutoza nyawe ufite wakumva projet chairman muri imisi afite nyine iyi projet urabona niba batangiye kwataka kubafana bakazanye i app tuzagenderaho mu kanya ibi ntabwo birarangira na cyeka ko turya kwinjira mu no stade dufite nani yacu twishyurira code yacu twishyurira kugira ngo abafana b'APR bazagire uruhande rwabo bajye bicaraho baje ari bake baje ari benshi ku buryo bya jambo chairman nigeze kubabwira kuri radio ko abafana bacu bamaze kuba benshi yego muzabimenyera kuri app abari bazagura kuri app zisanzwe n'abandi bandi aho twese twagira iyi ntabwo yavuga ko bamaze kuba benshi yavuga ko ari benshi ubwo ari yo ekipe ifite abafana benshi mu gihugu capital nicyo gihugu kubujya kare urabizi ko ari Kigali yavugaga buriya kambwira ikintu kimwe generation new generation umwana ajya umushyiramo papa akamushyiramo papa buriya nk'aba ngaba basarupongo bari kuza ni amateka yabikoreje ngo baba bafanye Rayon Sports ariko muri we niyumvagamo rero burya urukundo hari icyo rutahindura umutima niwe wahindura hari icyo rutahindura uratekereza ko kwere yari umukunzi wa APR kuva kera wowe twicaranye noneho turaba wowe uri n'umunyamujyi uri n'umujenti wowe urumva ko APR yaba arahe sarupongo n'ifaranga na rimwe kugira ngo aze muri APR ntabwo bisaba kugira ngo imuhe amafaranga ashobora kuza amatekereza ko ariko hari ubundi buryo azajya aracyari umupeti twe twamwakire n'amaboko yose kandi niba ari byiza atekereza muri APR tuzanabimuha igikombe nicyo kibyishimo ariko arabamubwira ngo arabamubwira abona abonye bamuninora baramubwiraga bati sarupongo wajya muri APR utajyayo ntuzasimbure Emile Kalinda ntuzasimbura Kabange bara abataramu bazakomeza bari hariya uri ku ruhande urimo urahengeza gutyo urunguruka gake ntuzigera ujya kuri high table y'abafana ba APR
dufite imana bro dufite imana imana irahari imana dufite tukajya ari cyangwa tuzamone yafashe nka position ya kabanga ari mu tudiru twa pera ibintu bya pera ari marashaka babendera era kabange kabange ni cyakuriye fan club yitwa inkora mutima izo nkora mutima n'abantu bifashije babifashije rero yababwiye igitekerezo babyumva bako koko namwanya afite abari mu biro kabange na mutima yakunda pera byakora byose abikora pera so ujure gutekereza kujya kwirukanya kujya gusimbura umuntu dahembwa ukazwa sanga ni bahemba waha mukagenda yeah icyo kibazo gihari so icyo kintu ngubwa rero naze ibyishimo azabibona muri APR harimo byishye hango va igikombe yarashize se nirahakira nirashira ahubwo turo turapa ubu no amamagaye twari tujye kumanuka ariko ratamo za Remy Martin muri tamo za Remy Martin ariko kangeze kuri Emmy yego sha Lorenzo ana jambo ngo ndumpakanye ngo sinjya nemera ariko impamvu ayivuga ndabumva kubera ko ngiye ndu muntu uvugira uvuga ngo wowe umutekereza ndabikubwira bira musanze n'aba ninga kimwe nakongo jito jiwe yewe ntabwo nakubwira ngo ibintu bimeze gutya ntabona ariko bimeze kandi uburenganzira bwanjye no kuri kwa pe aperi yateguye ibirori neza pe naranyuzwe murakoze cyane kandi ibirori birangiye naje kuri Lorenzo impfo ntarwiyambitse man nubwa mbere nabona ekipe yateguye ibirori biri kuri Real Level nagiye muri za Rio de nyinshi ntabwo bigeze bijya kuri Real Level urakoze cyane bro ndagusima ko ikizura kivuga nayo gituma uyu mpamagaye iki cyari cyose ndabizi ko namutego wanega wajya kungushamo negative ariko ikizura kivuga n'ikitagena neza wakivuga kugira ngo kikosorwe buri afande CDS ni uwa mbere wo kuba yarabumva ko kuri Radio Rwanda muvuze nk'ikintu kuri APR akumva ko hari ubwo mutasobanukiye akahita ngo ahamagara cyakanyika message umuntu kuri ati message uko abivuze siko bimeze gutyo kuko burya ababyumvise n'amugeza narandika so nawe rero kambwira amatsi twakiraga n'amagaje mwari mumaze iminsi muvuga ngo APR namufanigira niba arabonye abantu twadiproyinze ku maradio nahe nahe nuko ibintu byari serious kandi byagomba kuba serious va kuri nani kuri start abaje abaduherekeje bagarekeza ikipe twagomba kwigeza twabasize yo baryamye ku matapi bari bakize nago baryamye yo nago barya no baranyoye bavuga muri APR inzoga zihaba ni nyinshi nago babona uzijyana hari bimasa bibiri ariana baravuga ngo Nesu Mudoroma nta uryama hari bimasa bibiri nabo basarponge afande CDS aravuze ati nawe turakwakiriwa twarakubonye baramwakiye mu gihe official cyama nayo ngiye avuga ati urimo we na akose avuga ati ni uwacu nawe waje mu bandi nabandi bacyari nyuma barariye baranywa donc nawe bazaga ngo urataye gute cyangwa ngura zari ziteretse zose aho ngaho kwabasizeyo ntituzije batangiye twe tujya gukomereza handi ariko ndakubwiye ngo APR twari ni igikombe twishimira twatwaye ariko wumva ko turakira n'amagaje tutari tukagera kuri kandi twishyuje n'ubundi twari kubikora n'ubusa abantu bakanaza ubundi bakanaza dutera amana bagamu nongo yo mudafungura stade na oya twarishyuje ku buryo uza aza ari umutumirwa so nakuriya wumva aba uri kumva ngo Emede avuga ngo Emilie nagwankure neza aragwa wanyemvise cya Claude twishyuje muri stade mu sportif aje muri stade n'wishyuye kuko nabo bafite imyaka 36 rigeza ananye vita sinimbaze kuntu ariko mu gitondo ntabwo yemvita ntabwo yemvise ariko nese nk'emede ariko kwemvita habaye mu myaka 56 yari kwemvita habaye iki oya emede urarenganya emede ngo nigeza kwemvita muri celebration mu myaka ya emede afite nigeza celebrate narase nese ngo murenganya kwera ugomba kumutumira ibyo ni kubwira urarenganya emede ngo niye gutumira gutumira mu bice ntabwo nigeze negera tangiye namubwiye gusa akebuka jwa mugarura ahubwo Claude cyakoze Claude niba ataragutumiye wenda mu birori bya Rio kuri za Rio Day naranumira n'umusoro barabizi no ku muryango bashyize abantu Rwanda baravuga ngo akadahinganye n'akandi kaba gapfuye ubusa mu gifaransa akavuga ngo eh pour eh dans pour dans yego ijisho kuri kujisho iryinyo kuri indi kabisa nzo vino uko bimeze tu zihangana uzihangana bazihangana yese ko mutanumiye wana kare mu nyamakuru oya abanyamakuru bose ngafasha umuntu wangape reka nguri ku byagenze n'umuntu umira nkaza no kavara inka nkari ibyo biri ku byarimeze batasho byabayivugiye kuri Arabie waruna hari abanyamakuru bose binjiye muri stade uko bagomba kwinjira ko bafite amakarite n'abatari bafite baramamagaraga nawe nka bahamagarira nka babwiye ati umuntu umunyamakuru wa disi mwinjize umuntu ubwo adafite karite nayo ibakiwe bakanyumva kabye mushiramo ukuntu bavuze ngo nyuma hariya ngo abaherekeza ikipe bro mwari mfite free information ahubwo ugera kuri gate ukavuga ngo bamagaritse ibyo cyari kuba ikibazo ariko nawe utaragize ngo guhagarike kandi noneho ubaze umunyamakuru yaza adafite na special invitation agomba kugira invitation ivuye kwa chairman iyo we uzayiguhamagaza ndayigoya oya ngeza guyanjye na chairman azaguye cyane uri ufite yanjye n'ukuri na mvugira abantu bangana kuriya ngabura kantu mani nzaguhamagara Emile ubwe ati nari kumwe n'ufite yanjye Emile chairman azaguhamagara ariko mwana ahura gutya agiye tugenda kubita akantu hano ngiye nkamusanze kaba kubita nka envelope kashe za ziyari iyi situation yose mukeba muri kuyumva gute aho abantu bahanganye inzego ngo bashaka gusimburana ku buyobozi amatora yashyushye mu Rwanda turi kwitegura amatora y'umukuru w'igihugu
turukwitegura amatora y'abagize inteko ariko abareyo ibyo ntibabizi ko bizanaba barimo baritegura amatora ya president wa Rayon Sports ibiro ni biki kweli turashimira imana ko d'abord tuzatora umukuru w'igihugu wacu ejo bundi le 15 mu kwezi kwa karindwi imbere y'amatora ya Rayon Sports nibaze tubanze dutora umukuru wacu w'igihugu nabo bundi biri abarwaniramo solisirari izaboneka ariko nifuriza Rayon Sports ko yakomera burya iyo iri ya stade turi kuyanganiramo utazi ngo ninduza gutsinda buri umupira buryo cyo kuri igihe bwejo atanze kandidatire nge nabonye buryo yagiye gutaka kandidatire ari kumwe na madamu we oya yari mana ese ikintu nahise ntegeza nyewe mu sportif nahise ntegeza kuri stade amahoro navuze ni kweli atkubakiye stade amahoro mu gihe kitangana kitageze no ku mwaka iruzuye agiye gutanga kandidatire ngo abanyarwanda twongere tumutore ndavuga wow ndavuga like kuko urumva impamvu birano bitere emotion Emile Lorenzo akambwire uretse manze basanze kumbwire emotion nagize buri ya president w'igihugu abakomeye nyine bari umukuru w'igihugu igihe noneho cyambere agira gikurura amaranga mutima y'abantu ni cyagihe afata dossier ye akayijyana muri komisiyo y'igihugu y'amatora bakamubaza ngo utuye he uri mwene nde urashaka iki barayimubaza ndiyo yicaye ku ntebe gutya akavuga ngo ntuyaha ndi mwene uyu ashaka kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu ahandi hantu hantera emotion ni ha hantu yongera kugera no mu baturage akajya muri campaign umukuru w'igihugu nubwo akunzwe nubwo tumukunda cyane ariko ibyo byose birenga ho nundi akaza kongera kugira abaturage ngo nimungirire icyizere mu kantora zabageza kuri bashimisha bikurura emotion kwere buryo abakora ibintu byiza bituma wumva atari ngombwa ariko ko ariyo procedure nyine bikabigomba kuba nyine Lorenzo twakuriye mu gihe cya Kinshasa twakuriye muri Congo buriya mu Congo mari ibintu byose yakora umuntu wambaye neza outside abantu bose aramumenya akaramukunda cyane tugira president wacu uri smart muri Afrika yose ni na mwiza ni sura ni smart muri byose no kwambara ni na mwiza aba mu byadukorera ni mwiza mwiza cyane mu byadukorera no kwambara neza ni saper cyane none rero abajene twese ndakubwiye ari abasportifs n'abakinje tumuzabona muri campaign tuari picnic kuri twebwe picnic na mupiru hari naki ewana ahantu hose ewana yabindi byo gukeba tubushyira uhande muze tubanze kwanza urabona duhaye kado yi stade yabitubwiye 2017 yaravuze ngo amwe namwe mwice mu 10 iryo zuba ari kurahira ati tuzajya kugaruka ngara amateka none bibaye na mvura na zuba yabitubwiye 2017 iryo jambo se ngibagirwa ko nari mu stade ari kurahira haje ba president presque 10 n'abari ari kurahira muri stade bizaba ari ibindi none se juro twebwe turi twamaze kwitegura turi tayari twamaze kudodesha amadeshire n'amatishe twaraguze ewan yo kujya muri campaign kabisa campaign hari umugabo tugendana avukira muri Cameroon akafite nationalité allemande muri Allemagne yakinnye FC Cologne ariko ubu ngubu afite umugore w'umunyarwanda kazi yubatse mu Rwanda ejo bundi yahinduye VWT azana BMW Series 7 X7 BMW X7 aba ngo imodoka nyiza ni campaign irangira nibwo nashaka indi modoka campaign y'amatora uzayibona nkunda kwitu kuva cyane kenshi n'umuhapere yaje muri 2006 ese eme ubu ngo ntabwo uri bunsohokane ngo tujye nanjye bajye kunyumvisha ku nsinzi mukanya reka mbwire sukuyamamaza ariko saa 11 turakuhurira muri Kigali University urajya muri Kigali University kabisa ariya turi uraza kurimo ngo ntora kujya ntaho gukwiye Kigali University ntabwo na invitation bampaye ntabwo bantumye uyu munsi ni offshore nani opening cyangwa no gusohoka bisanzwe njyewe nari nzi ko nsohokeramo bisanzwe oya uyu munsi ni grand opening hariya mikino nyine y'aba legends abanyamakuru ibyo ni byiza reka mbwira ibyo nibyo biryoshye ariko ejo nabwo bizakomeza oya ubwo nibwo ibyo tugiye ariko dushobora kwarebera Premier League yes finale za izo zose sanyi finale ya Premier League kabisa anyways mutubwire icyo mutekereza ku nkuru tumaze kuganiraho Emile Kalindari hano ni umukunzi wa PFC ni umuvugizi ku rwego rw'igihugu w'abafana ba FPC no hanze yarwo man no hanze y'urwanda no hanze y'urwanda bose nawe nzi inyuma yawe akunda Emile Kalindari ameze nk'imana icyubahiro cyaragifuhira kumukura akantu gato nkajyana ibibazo bikomeye cyane PFC yatwaye igikombe iragiserebra byari meze neza byasaga neza byari ryoshye ntabwo twareka kubivugaho PFC ubwo nayo yamaze kwinjira mu rugamba rwo gushaka abakinnyi twabwiye umutoza Artiz Lopez umunya Espagne reka turebe ko iyi nkuru mvuze
izaba impamo uyu mutoza kaza byari impamo nagushimira byimaze kuko urumva yuvuze palmarès y'umuntu ataranaza urumva nga Florence twagiye gushutuka tugeze ageze ku kibuga utazaturutse mu makipe urava muri Djibouti ariko ibyaduhaye nago tubigaya twagizana biten twazanye abakinyi nabo bari beza kuri championnat y'u Rwanda ariko mu bikombe bitandatu twa ikombe kimwe urumva we need better than tubitware byose kugira ngo uvuge aperananiwe hanze ariko mu Rwanda ari abirangiza no kuri cyo dushaka ariko ni mufite ofine formation reka ibe imamo nawe bazakugire nk'umuntu zari bazaguhereza akantu kavuga ko uzi gucukumbura mbere y'abandi bose niba atari chairman wabikubwiye cyangwa umu manager we ukaba wizaniye inkuri kazabayo mon frère Simbiz haracyari kare kwera ko haracyari kare cyane reka turebede ko muri July tujye muri nani tujye muri Sekafa yego muzajya muri Sekafa tumufite no tujye kora oya sababwira muri iminsi uko amakuru agenda azamuka inkuru zigenda zirimpamo muzajyana mu byumwe yego ibintu bigenda neza cyane kurushaho voilà reka rero mbasezere bifurize ibihe byiza imbere kandi nakoze nari kugusabira nawe ni wakure kureka sauri nde tujyane muri Sekafa je bundi muri Sekafa se umwe umare icyumwe se njye ntago njye nuri njye se njye njye ngenda mu harumba nyagiye mu ndege se hari ibintu njye mba numva bitandeye barumva bitari byanjye rega urumva abantu bararikira ibintu kobera ko hari ibindi babonye twajyanye na Eric twa uyimuvugira hano uyimuvugira hano ni mfura n'umwana mwiza ni umwana mwiza n'abukuna bahasi sina mutrolinga nako ku mikoro sina mutrolinga tamubomorere wanje akajya kundega kuri chairmani oya sinamubwira ni umwana mwiza cyane amukundaga cyane wanjye akajya kundega kuri chairmani wa PL sinamunyamakuru ofente narasa mu buzima nakora ibindi byose ariko sinarasa ariko mwarajyanye arabaherekeje oya biya by'umweru bibiri twamaranye tumaranye kimwe basi wowe Dar es Salaam byaba ari uburyo kuko uriya mugi na kare ya cos queen ivaho ikagera ko uri umustiliste wazava ufite amagambo menshi yo kuvuga ufite ibyiza byinshi avuga apere kugira abanyamakuru bayijyana nabo oya no se Eric twamujyanye rwacu cyangwa ukabanya chairman gisenyi eh sasa eh barabanye aba muri marine babanye sa mugane ya oya iwanyu mukora ibintu kora bina rotation rotation biwanyu nacyo ndege se shaho yani Kigali kuba byonyine urumva ikintu kinyarangiwe urumva emere wikwigora ndege sinyatekereza oya nye kuba nshobora kurara Kigali ejo nkabyukira nkongera nkarara nkabona ndahemerewe je me suis mis en rotation est arrivée. Je suis très heureux de vous dire. Yeah. Thank you so much. Ni byiza cyane. Shaka ngushimire kabisa niba ntakindi wabwira abakunzi ba PLFC. Oya ni wakomeze ba enjoying eh vacances ndacyako nako rukeka. Ono sama yaje zuri Kigali ni sama. Iyi sama kukanuka vuye muri frigo. Bameze neza cyane. Ekipe iri yadutekereza byinshi byiza birenze ibyo tumaze mu mwaka tuvuyemo urumva. Niyo sezo ya mbere twari duhinduye politique n'ibintu byose no kubona n'ubuyobozi bushya. Reka tubasengere baduhe ibyiza twifuza ko turifuza byiza birenze ibingibi kandi acyako Imana izabafashamo natwe ikadufashamo twazatangira sezo twese tukiri bazima tukishima nuko twishimye ejo bundi urakoze wangu Emile Karinda thank you for coming rutahani tukutabaza rwose muri cyacya transfer window kwera ko tugiye kumenya makuru menshi yo muri APR abakinyi binjiramo abasohoka tuzatuguhamagara kenshi udusesengurira utubwire gahunda kwa bafana mu byumva no kumitekerezaho bashimire mwese mukore subscribe urimo mutarabikora ambashimire kabisa turi community nini y'abantu barenga 172 ndejo ni turabagira 100,000 transfer window zajya kuranya tumaze kugira hafi 100,000 and I will love that nzabikunda cyane kabisa mani bishimire kandi bagirire neza bye